Kwishyura inka ya nyangara. Uyu mugani bawuca iyo babonye umwana cyangwa umugore urizwa n'ubusa akanga guhora, nibwo bavuga ngo arishyura inka ya nyangara. Wakomotse kuri Nyangara w'Ikibirizi mu Mayaga n'abana bo mu Mutende mu Nduga, ahahinga mu mwaka w'1700. Uwo mugabo Nyangara yariho ku ngoma ya Yuhi Mazimaka, ari n'umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi n'imikumbi y'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhuha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye inka ze zifashwe n'iyo ndwara ya ruhuha, zipfa umusubirizo, akajya azigura imyenda, amasuka, ihene n'abahinzi. Abonye hasigaye ingerere, ajya kwa Mazimaka ku ijuru rya Kamonyi kumubikira ko inka ze zashize. Nuko Nyangara arazinduka no ku ijuru, asanga Mazimaka yagiye kuhira inka ku ibuga rya Karimuryo, hagati ya Kamonyi Gihinga. Arakomeza amusangayo, bararamukanya. Mazimaka amubaza amahoro yo ku Mayaga. Nyangara ati: "Ntayo, inka z'Amayaga zamazwe n'indwara ya ruhuha." Mazimaka ati: "Si Amayaga masa, n'ino ni uko." Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza, ati: "Nturebe uko imeze?" Nyangara ati: "Koko imeze nabi, kandi ibaye kuriya ntiba igikize." Yungamo ati: "Kandi nanjye narinje kukubikira ko inka zanjye zashize, nsigaye nipfumbase." Baruhira inka, zikutse bajyana imuhira. Bakiri mu nzira, Nyangara aramubwira ati: "Nazinduwe no kukubikira inka zawe, none ejo nzataha njye guhamba izasigaye. Nduzi ko ari uguhamba kuko zitakibona abazigura." Mu gitondo aje gusezera, asanga ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimaka yiyunamiriye mu kababaro kayo. Nyangara atinya kumusezeraho, arasiba. Ubwo Mazimaka ahamagara Abambogo, abaha Nyagahoza, barayibaga, bajyana inyama ngo bazamwishyure abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera, ati: "Genda iby'iwanjye bicika." Asubira iwe Ikibirizi. Ageze asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye, arayibungira mu Banyamayaga, barayanga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhuha. Inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse mu Mutende wa Gasoro bajya gusenya inkwi. Ababaza iwabo, bati: "Iwacu ni mu Mutende wa Gasoro." Nyangara ati: "Uwabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera?" Ubwo kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwiyenzo rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya wabo, kuko umwana arya inkware, nyina akannya amoya. Abana barishima, bati: "Jya kuziduha." Nyangara arabajyana, arazibagabanya, arabahambirira, barataha. Bageze iwabo, ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Abana bati: "Tuzigurijwe na Nyangara w'Ikibirizi ngo tuzamuhingire." Iwabo bati: "Muzamuhingira buryo ki ko mutaramenya guhinga?" Boyayo, bararya, baracwendeka. Ngo haceho iminsi, Nyangara ajya mu Mutende kubaririza iwabo w'abo bana ngo bamwishyure. Aragenda, arabaririza, arahamenya, arababona, arabateranya, arabishyuza. Ba se bati: "Ngabo bajyane, ubahe amasuka baguhingire." Abana bumvise ba se babatanze ngo bajye guhingira Nyangara, baraturika, bararira. Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose, bagera Ikibirizi bahogoye. Bamaze kugerayo, abapfasoni n'ababyeyi babaza Nyangara bati: "Aba bana wabajijije iki?" Undi ati: "Nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye, baza barira inzira yose." Ababyeyi baramutwama bati: "Bareke bagende, ibyo ni ubugome." Bati: "Amarira yabo arakwishyuye." Nyangara arabareka, barataha, ariko bagenda bakirira. Biba bityo inkomoko y'iyo bumvise umwana urizwa n'ubusa agahogora, bati: "Arishyura inka ya Nyangara." Ndetse n'abagore babibagerekaho, kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana barira, ba nyina nabo barize ayo kwarika kubw'agahinda k'urubyaro rwabo. Ya nka ya Mazimaka nayo rero Mbogo bariye, bakomeza kuyishyura, bamuhingira ku ijuru rya Kamonyi. Amaze no gutanga, babashyira urugo rw'umuterekero rukabamo umuja, Abambogo bakamuhingira. Byagejeje mu mwaka w'1927 igarukiraho. Umuja Nyangore wari muri urwo rugo rw'umuterekero wa Mpazimaka, amaze kurongorwa n'umuhungu witwa Kabarisa wo mu Marangara, bitewe n'ubukristu, ni naho urugo rwo ku ijuru rwagarukiye. Abambogo bareka kwishyura Nyagahoza, ariko nabyo biracyibukwa. Iyo babonye umuntu ukoreshwa agahato kataretsa, baravuga ngo aracyishyura inka ya Nyagahoza, aracyishyura Nyagahoza. Naho abana bo baracyishyura inka ya Nyangara kugeza ku mpera y'isi. Kwishyura inka ya Nyangara ni ukurizwa n'ubusa kw'abana, kwishyurira agahato, ndetse no kurizwa n'ubusa kw'abagore. Si njye wahera.